nashize y'umutima wanjye wise nimba nakomeje gutegereza ariko imvura ntihita dawe nyoherereza umugeri bankure muri nyanja y'umuhengeri anjyane kure icuraburindi mbona umunsi ukeye Icya mbere cya kwanza nshaka gukora ni ukurasira ishumi yanjye tuyisengeri aka BJ twakoranye ingendo nk'izi ntumwa Paulo muri Asia before ko games ihinduka ubwo griffe yari no fia mbere yuko Rick Rick akingura umuryango ati karibu homeboy mu muryango aho nturuka ni mu rusisiro aho nyibuka ni corridor za Kicukiro guceceka su gupancika do fite byinshi nibuka wenda Grandmother yapfanya gahinda mbere yuko agenda nifuzaga kuzamushimisha nubwo atari ko byaje kugenda ubu souvenir nabitse imyenda yashwanyaguritse ubwo urufaya rw'amasasu rwamuvugiraga wampetse nihashimwe rugira ku bw'akaboko ke yakinze hashize y'umutima wanjye wese nimba nakomeje gutegereza ariko imvura ntihita Bakure muri nyanja y'umuhengeri Anjyane kure icuraburindi Mbona umunsi ukeye Imiyaga yarahuhaga Ubwo natirasaga mu busitani bw'ibikingi by'abapadiri Environment yari ituje Ntereye amaso kuri paruwase Imiryango yari ifunze Nicara kuri esikariye za kiliziya Nibwo nandikaga iki gitero Hari nako mu burasirazuba bwo hagati Hari abahagabaga igitero kugira ngo ibyanditswe bisohozwe ku ishyanga rizatera ishyanga ubwami buzatera ubwami agacu kahanuwe gahanamira tikrite inkubi y'intambara yibasira icyahoze ari Babiloni uwari inyuma yabyo ninde uwari amuri inyuma ninde ubwe ni mwene nde ese ni bifu zizungurwa imboni z'inyamaswa z'inkazi n'amazuru yazo imboni z'abategetsi bakomeye ni ba maneko babo naho rubanda rusanzwe babonesha amaso yabo bityo nawe niba na ubwo wahita ushona agahinda ka famiye kababa batewe nuko babuze peti wari utaruzuza aniverseri ya venti ntiyagize amahirwe yo kuzayiserebrana na famiye muri fete hashize y'umutima wanjye wese nimba nakomeje gutegereza ariko imvura ntihita dawe nyoherereza umugeri Ompe, kantompe, ondwa Amerika supa Obifite prezida w'umwirabura turashima ni Bamwe bati Kubwo uruhare rwe mu mahoro y'isahari benshi bazahora Abatemera bati Nagahezo nk'aka konvayeri kuri vora Nzirinda kuvuza amashyi mbere yuko numva ingoma Benshi turi ingaruzwa muheto z'icyaha Benshi twaciye imbere y'inkiko mvuga iki ndeka iki Ibyo umukobwa naje gukunda Imyenda nambara ihenda Cyangwa njye kuri chapitre y'ubuzima bwanjye Mvuga ibya street Nikure t-shirt mu rubavu Agosh mwereke Cicatrice za Turnovise nta kindi nakora Usibye gushyira ahagaragara ukuri Ariyo mpamvu ntakora Indirimbo zo mu kabyiniro Aho abasinzi n'abasinzi kazibabyinira Niyo mpamvu njye nkora Indirimbo zo ku kisari Aho abashonje n'abatagira akazi bateranira Hashize y'umutima wanjye wese nimba nakomeje gutegereza ariko imvura ntihita dawe nyoherereza umugeri bankure muri nyanja y'umuhengeri anjyane kure icuraburindi